Shalom shalom, ubuntu bw'Imana bubane natwe twese. Nk'uko mumaze kubimenyera, nanone ngarutse kugira ngo dukomeze ikiganiro cyacu Inkomoko, cyangwa se The Story Behind, inkomoko y'indirimbo n'ibihangano bitandukanye. Iki ni igice cya kane. Uyu munsi turaganira ku ndirimbo yabaye umugisha, indirimbo y'igitangaza, indirimbo yakoreshejwe mu komora imitima ya benshi mu materaniro y'abasenga, mu babuze ababo mu gihe cy'umubabaro, indirimbo yakoreshejwe mu mafilime atandukanye, indirimbo kugeza na n'ubu ikitubereye umugisha, indirimbo kugeza ubu bakeka ko imaze gusubirwamwo, aha ndavuga abayikoze muri studio, imaze gusubirwamo inshuro zigera ku 1100. Ni indirimbo y'umugisha. Iyi ndirimbo nta yindi ni Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Iyo ndirimbo yanditswe na John Newton, wavukiye mu Bwongereza itariki 24 z'ukwa karindwi 1725. Bikaba bivugwa ko ashobora kuba yarayanditse mu 1772. John Newton afite imyaka 7 gusa, mama we yaje kwitaba Imana. Nyuma papa we yaje kumujyana mu ishuri ry'abigenga, cyangwa se private school, cyangwa se école privée, ariko nyuma afite imyaka nka 11 ishuri riramwirukana kubw'ingeso ze mbi. Yari afite imyitwarire mibi ku ishuri, bituma bamwirukana. Bivugwa ko papa we atigeze amutoza inzira z'Imana, cyangwa se atigeze amutoza amahame y'ubumana cyangwa ya gikristo, bityo John Newton akurana kutubaha Imana, akura nta gutinya Imana afite muri we, akura ndetse iyobokamana ntacyo rimubwiye. Nyuma John Newton yaje kujya mu bucuruzi bw'abirabura, gucuruza aba esclave. Nta kubaha Imana kuri muri we, nta gutinya Imana kwari muri we, ndetse Imana ntakimubwiye. Kugeza ubwo rimwe ibintu byahindutse, hari ku itariki 10 z'ukwa gatanu 1748. Bari mu mazi, maze haba umuyaga mwinshi. John Newton yari azi ko ubuzima bwe burangiye, yari azi ko birangiye, atari bubashe kubaho. Ariko noneho nubwo atemeraga Imana, nubwo atayubahaga, arayitakira, maze mu buryo butunguranye bararokoka, bakira wa muyaga. Uwo munsi wabaye nk'itangiriro ry'ubuzima bushya kuri we. Bivugwa ko ariho hashobora kuba harakomotse aya magambo ngo "And grace my fear relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed." Byari bimutangaje, nayo mpamvu indirimbo yayise Ubuntu Butangaje. Bimutangaza ukuntu nk'umuntu utubaha Imana, nk'umuntu utajyaga yita ku Mana, ashobora guhamagara Imana, ashobora gutakira Imana, igahita imwumva ako kanya cyitakira. How precious that grace appear the hour I first believed. Gute Imana ishobora kunyumva akanya gato nizeye, mbega nkizera Imana igahita inyumva. Biramutungura, biramutangaza. Niyo mpamvu yanditse avuga ngo "Amazing Grace", ubuntu butangaje. Kuko burya tuzi neza ko nubwo umuntu ashobora guhakana Imana. Akavuga ko itabaho, ariko mu ndiba y'umutima we aba azi ko Imana iriho, kuko Imana turemye mu ishusho yayo. Icyo kintu turakigendana cyo kumva ko Imana ibaho. Nuko guhera ubwo rero atangira urugendo rwo kwizera Imana, ndetse nyuma yaje kuva muri ubwo bucuruzi bw'abirabura, ndetse aza kuba umwe mu babirwanya, mu baharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Uko niko yakomeje kwandika Amazing Grace. Ariko rero yandikaga amagambo ariko nta jwi, nta melody. Bivugwa rero ko melody cyangwa ijwi yahuje n'ayo magambo Amazing Grace ashobora kuba iyo melody yarayumvanye aba esclave cyangwa abirabura yacuruzaga, maze afata ijwi cyangwa melody yumvanye aba esclave, ayihuza na ya text cyangwa n'aya magambo yanditse, havamo indirimbo Amazing Grace. Bivugwa ko harimo no kuba yibuka ibyo yakoraga, yibuka uko kuntu yacuruzaga abirabura, uko kuntu yacuruzaga umuntu, ikiremwamuntu, uko kuntu atubahaga Imana n'ibyo yagiye abakorera. Ariko nyuma yaje kuva mu isi yarabaye umushumba mu itorero rya Anglican, akorera Imana, ndetse bivugwa ko yanditse n'izindi ndirimbo zitandukanye. Ntacyo bitwaye uko waba umeze, itangiriro ryawe ntacyo ritwaye. Igihe cyose umuntu ahindukiriye Imana, nubwo yaba atayemeraga cyangwa yumvaga itabaho, igihe cyose umuntu ahindukiriye Imana, ihora yiteguye kumwakira. Imana ibaha umugisha. Ntiwibagirwe gukora subscribe na share kugira ngo igihe cyose hagize igishya cyiza kikugereho. Imana iguha umugisha.